ndabasuhuje. Iyi ni ingando online mukurikiye, mbahaye ikaze mwebwe mudukurikiye ari bwo bwa mbere. Namwe musanzwe mudukurikira mwarakoze subscribe muherereye hirya no hino ku isi. Namwe mutarayikora ariko mukaba mukunda ibiganiro tubagezaho. Mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku bintu bigera kuri bitandatu usanga abasirikare b'igitsina gore cyangwa abapolisi babategarugore baba babujijwe kwambara mu gihe bari mu nshingano z'akazi. Nubwo amategeko y'ibihugu ku myitwarire n'imyambarire ya gisirikare mu gihe cy'akazi agiyanyuranye, twagerageje gutoranya bimwe mu bibujijwe abasirikare n'abapolisi b'igitsina gore baba babujijwe kwambara cyangwa gukora mu gihe bari ku karubanda cyangwa se bari muri public, nubwo ubusanga abandi bakobwa baba bemerewe kubikora. Nkuhaye ikaze rero muri iki kiganiro. Nkwibutsa niba ari ubwa mbere dukurikiye yuko utaza kugenda udakoze subscribe kugira ngo ujye ubona inkuru n'ibiganiro tubategurira umunsi ku wundi. Mu gutangira ikiganiro cyacu, reka duhere ku cya mbere yuko kwambara no kwisiga inyunganira bwiza mu maso bibujijwe. Abantu benshi batazi ibijyanye n'ubuzima bwa gisirikare batungurwa n'ibi bintu. Mu gihe umutegarugori w'umusirikare cyangwa umupolisi yambaye imyenda y'akazi, ntiyemerewe kwambara no kwisiga mu maso amavuta cyangwa ibindi bintu bikoreshwa mu kongerera ubwiza bwo mu maso igitsina gore, niba ariko umuntu yabivuga. Ibi bivuze ko batemerewe kwitokoza, kwambara ku maso ingohe z'inyongera cyangwa kwisiga za makeup zindi zinyuranye. Ibi biba bibujijwe mu gihe bari mu kazi ka gisirikare cyangwa ka gipolisi cyangwa mu gihe barimo bahabwa amasomo yabo amwe bita ikose. Icya kabiri nuko bibujijwe kwambara inzara z'inyongera cyangwa kuzisiga amabara. Kwambara inzara z'inyongera cyangwa gusiga amabara izo usanganywe ntibyemewe mu gisirikare n'igipolisi. Ibi ntago byemewe kubera ko bishobora kuba umwanda no gusigara ku myenda n'ibikoresho bya gisirikare mu gihe umusirikare arimo gukora ibikorwa byihariye bya gisirikare. Ikindi nuko inzara z'inyongera zishobora kumubuza gufata no guterura ibikoresho bya gisirikare kubera uburebure bw'izo nzara. Gusa nubwo bimeze bitya mu bisirikare byinshi, ariko mu bihugu bimwe na bimwe bike bike usanga byemewe gusiga inzara ndetse no kwambara inzara z'inyongera ku bategarugori. Urugero ni nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bo barabyemewe, ariko nabo mu mategeko yabo yo hambere ntago bari bemerewe kuba umusirikare cyangwa polisi umutegarugori yasiga inzara ze amabara cyangwa se ngo ashyireho ziriya nzara z'inyongera umuntu ashyiraho ukabona inzara ze zabaye ndende cyane. Ibi nabo ntabwo byari byemewe. Icya gatatu nuko bibujijwe ku musirikare cyangwa umupolisi umutegarugori kwambara inkweto ndende. Ntabwo twasoza tutavuze kuri ibi bintu. Ntabwo byemewe ku musirikare w'umutegarugori kwambara inkweto zifite taro ndende zizwi nka high heels. Abantu bamwe bibeshya ko inkweto ndende zemewe mu bisirikare bitewe n'amafilime amwe n'amwe agaragaza abagore b'abasirikare bambaye inkweto ndende, ariko ntabwo ubwoko bw'izi nkweto buba bwemewe kwambarwa mu gisirikare. Ibi biterwa n'uko mu gihe wambaye izi nkweto usanga bigorana kwiruka mu gihe byaba bibaye ngombwa, kandi bikaba byagorana nanone kuzigendesha ku butaka butameze neza. Akaba ariyo mpamvu rero bitemewe kwambara izi nkweto, kandi hari n'ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza yuko izi nkweto zishobora gutera uburwayi bumwe na bumwe ku bantu bakunda kuzambara cyane bakazigendesha urugendo rurerure. Zishobora kubatera uburwayi bwo mutubumba mpore cyangwa se ikibazo cyo ku mugongo hasi cyangwa
ku gice cy'urutirigongo rwo hasi. Icya kane ni uko kwambara amaherena nabyo bitemewe mu gisirikare. Kwambara amaherena usanga bitemewe mu bisirikare byinshi byo ku isi. Ibi biterwa n'uko hari igihe biba ngombwa ko bambaraza ekuteri zirinda urusaku mu gihe bari mu myitozo yo kurasa, cyangwa bakambara za kasike zihariye zambarwa ari uko umuntu uzambaye atambaye amaherena, nko mu gihe cyo guhosha imyigaragambyo se, cyangwa n'ibindi bikorwa. Uretse ibi, biranabujijwe gushyira amaherena ku mazuru, ku rurimi, cyangwa ku bitsike. Nkwibutsa yuko iyi ari ingando online ukomeje gukurikira. Ntuze kugenda utaduhaye igitekerezo kuri iki kiganiro, cyangwa se ngo ukande like, cyangwa se utwereke yuko utagikunze ukanda ku kamenyetso kabugenewe. Mu gusoza, reka tugane ku cya gatanu. Nuko imitako igizwe n'amashanete cyangwa imiringa yindi nabyo bitemewe kubyambara ku musirikare w'umwari cyangwa se w'umutegarugori. Ntukambare imitako igizwe n'imiringa cyangwa amashanete usibye mu gihe cy'ubukwe cyangwa ikindi gihe bibaye ngombwa. Iryo ni ryo bwiriza baba bafite. Ibiterwa n'uko igihe umusirikare agize ikibazo ku buryo akenera ubuvuzi bwihutirwa, aba bamufasha baba batagomba kubanza kurushywa no gufungura iyo mikufi n'amashanete cyangwa indi miringa itandukanye yaba yambaye kugira ngo bamuhe ubuvuzi. Ibyo rero babifata nk'ibintu bishobora kuruhanya mu gihe bibaye ngombwa yuko umuntu ahabwa ubutabazi bwihuse cyangwa ubutabazi bw'ibanze, bityo bagahitamo kutabyambara mu gihe bari mu kazi bitewe n'imiterere y'akazi kabo kihariye. Gusa nubwo bibujijwe kwambara ibi bintu, biremewe ku bizera kwambara ikirango cyo kwizera kwabo, cyane cyane ibirango bifite aho bihuriye n'amadini nk'umusaraba cyangwa kwambara ishapure. Icyanyuma ari nacyo dusorezaho ni cya gatandatu, cy'uko bibujijwe kwambara imyenda igaragaza imyanya ndangagitsina. Usanga muri iyi minsi ya none abakobwa cyangwa abategarugori hari imyambaro rwose bambara yitwa imyambaro igezweho igaragaza bimwe mu bice by'ibanga, kuri bamwe bakaba babona yuko baberewe, abandi bakaba babona yuko bitagendanye n'imico y'umunyarwandakazi. Ariko mu gisirikare ho hari itegeko ribuza umusirikare kwambara iyi myenda. Nubwo haba hashyushye cyangwa se urimo ukora akazi runaka, kirazira kwambara imyenda igaragaza ibice by'umubiri bifitanye isano n'imyanya ndangagitsina. Aha twavuga ko bibujijwe kwambara imyenda igaragaza umukondo izwi nka mukondauti, kwambara udusengeri tumeze nk'amasutiye, cyangwa kwambara utujipo tugufiya. Aha ngaha nibura mu gisirikare bavuga yuko umuntu wambaye nibura ijipo ngufiya aba agomba kwambara ijipo itarenga santimetero ebyiri, uzibaze nibuze uturutse hejuru y'amavi. Ni ukuvuga hejuru y'amavi ugakuraho twa santimetero tubiri, ijipo igarukiye aho ngaho niyo iba yemewe gusubiza hasi. Ariko nanone kwambara amajipo maremare bikaba nanone bitari byo, kuko bishobora gutuma utambuka wumva urimo kwitega. Gusa nubwo ibi bibujijwe, ibi ntibikora mu bisirikare byose byo ku isi, kuko ibihugu bigiye bifite amategeko atandukanye. Ariko ahenshi mu bihugu bitandukanye usanga ibi bintu bitandatu cyangwa imyambaro itandatu bayihuriraho kuba ibujijwe kwambarwa n'abasirikare b'abategarugori, rimwe na rimwe igihe bari mu kazi cyangwa se no mu rwego rwo kwihesha icyubahiro, bakaba hari niyo batemererwa kwambara mu gihe batari mu nshingano z'akazi. Weho wari udukurikiye, ndagushimiye kubafasha uyu mwanya ukadukurikira. Iyi ni ingando online wari ukurikiye.
nkwibutsa yuko ushobora gukurikira ibiganiro byacu mu buryo bwanditse ujya muri Google ahashakishirizwa ukandikamo ijambo ingando online uzahita ubona website yacu uyikandeho maze ushobore gukurikirana urutonde rw'ibiganiro bitandukanye n'amakuru anyuranye y'ibiganiro tuba twabateguriye mu buryo bwanditse mwakoze ntimwibagirwe gukora subscribe kandi mukomeze kugubwa neza namwe abo bitameze neza mwihangane ejo cyangwa ejo bundi muzacha.